nabi umva urabe ho ndekura ndekura reka nkubwiye ngiye ndagiye tuzongera no kumbona wongere kumbona uzagore bishaka Hello guys, mumeze mute murakomeye mumeze neza ndabakunda cyane. Ni Jane nkuko bisanzwe wa Beritra. Ya, ndabashoje rero kandi ndabakunda cyane. Nukuri we wakoze subscribe ukadukorera share ndetse na comment. Turagukunda cyane kandi turabizirikana muri nkora mutima zacu. Nukuri pe turabakunda. Mudukore ibintu bidasanzwe. Turi hano ku bwanyu, ntabwo turi hano ku bwacu. Tuhari ku bwanyu kubera ko twamenye neza ko mudukunda. Mbo. Ndabiherahera. Ndababwira ngo iki. Noneho ngiye gukora pranka y'ibisazi. Ngiye gukora pranka irenze izindi pranka. Ariko reka mbabwire impamvu ngiye gukora iyi pranka rero. Mama ngiye gukora pranka ngiye kuyikorera umugabo wanjye Beritra kubera ko bushize mwarabibonye ukuntu yankomye yasokanye n'indaya. Iyi pranka ngiye gukora irimo inyigisho nyinshi. Irimo inyigisho ntago ndibwirirwe nzibabwira. Muraza kuzibonera nyuma. Muraza kubona inyigisho zirimo nyuma ubu ntabwo nirwa nzibabwira ahubwo mukurikire mujye mukurikira prank itangira munayikurikira irangira kuko hari ibintu bigejeje hagati utakurikiye bigucika nk'ubu prank yari iriho ubushize ampa impano hari impano mutabonye mwabonye impano ebyiri hariyo mutabonye kubera iki mwageze hagati murabireka mujye mukurikira murangize ikiganiro kuko nibubasha kumenya ese inyigisho zari zirimo nizihe ese prank yatangiye gute yashojwe gute iki kintu tubashishikariza so murabibona rero hano muri salo nicaye ukuntu hameze desordre ya yindi tabaho ibase mu muryango isahane ku ntebe ipasi ku ntebe imyenda y'umugabo ku meza yewe n'umuti utera peti maze iminsi ngo kugira ngo nzagira peti ako naye nayigize rero iteye n'ubwoba naone ku nsiga ingana wana yataye buri muntu wese sigaye mbona Jane warabyibushye kandi koko narabyibushye ibi rero no kubyibuha mwe muretse araza kubiziro ndaza kumuziza kubyibuha wakundi nyine umugore arengwa agatangira gutera inyo hejuru aha nako kibuno hejuru da navuga inyo mukagira ngo ndatukane ariko ni inyo by the way kibuno byose ni kimwe kandi umubano wo mu mutwe usanga ku meza ndashaka kureba reaction ye niba yajyaga asanga isuku mu nzu noneho kugira ngo mwivumbureho nyuma yo kwivumbura muze gutega amaso ikintu kiri bubi ndaza gukora gashya hahandi ntimurabona amarira ya Beritra araza kurira do natarira ngo amariraho arire nka prince cyangwa nka Chris mungaye ndabagende ntazi gutegura sha jewe byonye n'uyu mwanda ushobora kutaza kugira ikintu umukora kuko yako Beritra ni umunyamahoro wibereye ashobora kubona ikintu kitagenda sheri iki kintu ko kiraha niwe ntisore ni nabyibagiwe akibera akituriza ariko ibyo mukoreye umunsi natuza sha ndahita menya ko noneho ari intama ya yindi bajyana kubaga nitake bakayihambira bakayishyira hasi nitake bakayinda bayica itatatse nabwo biraza kuntera ikibazo nimbona tuje gutyo bise ngiye nzatunga umugabo utuje bana uhora utuje w'umunyamahoro nabyo birambangamira ndashaka kuzajya ndeba noneho Beritra n'ukuri kw'Imana mureke mbabwire na satani ntabyuririre hanga byumve dore satani agira amatwi sindumva siki ya Beritra kuva nagera mu rugo rwe sindumva heyiwe sindumva yego ashobora kumukorera akantu akarakaraho nk'umuntu
kuko nazibana zidaterana amahembe ariko nanone ntabwo ashobora kuvuga ngo ararakaye amasaha abiri amasaha atatu arashize aracyarakaye umwatsi kinara kikwimye cyangwa kutsi nabi cyangwa yutsabane nabi wapi ndashaka kubona handakarira n'uno akarakara nkabona n'umujinya we kuba utazi umuntu umujinya we nabyo bitera ikibazo ushaka kuvuga uti si uyu muntu akoze muri matsiri bwoko ki akoze ate rero n'ukuri pe ntari bumenye ibi bintu kubera ko kamera nayishyize umva renzi yonyine umunwa wayo ni uri kugaragara inyuma y'intebesha nubwo yazura mama ntiyaza kubona ko hari kamera habe iyi gahunda nyizanyeho n'umwana umwe nawe w'umuturanyi uzi ibintu bya kamera kubera ko abizi araza kuza yicishwe muri salo kuko n'umwana umeze nk'umwana mu rugo n'umwana w'umuturanyi mamagara nkamutuma ku muhanda yo nta mukozi mfite cyangwa se umukozi yatinze nkihamagara umwana w'umuturanyi nkamutuma ku muhanda n'umwana uzi hano muri salo n'umwana ushobora kuza akajya mu nzu nta kibazo niwe tubiziranyeho niwe uri buze gufata ya kamera ayijyane ahantu mu kindi cyumba tubika ibikoresho bindi ni uri buyitsimbure ubwo nagiraza gukomeza kamera ubusa wenda cyangwa se umugabo naguma muri salo ndabangowe naguma muri salo iraza gukomeza kamera ubusa kugeza igihe batirishiramo umuriro kigumiraho kuko umwana ari buze umugabo atakiri muri salo afate ya kamera kuko ni uzana nayitsimbye agende ayibike mu kindi cyumba nashaka ijyane mu cyumba cy'abana ayirekereyo njyewe nyuma nzaza nyikureyo ndashaka ko iki kigano kizajya kuri cano atabizi nzamubwira uyu munsi turaprodinga reka mbari njyewe uza kubikora asige mashine nze kubyikorera hanyuma nzagishyireho atabizi n'ubundi byose nzabikora atabizi we ashiduke ajya kuri cano abone ikiganiro kiriho sha izaba ari pranka noneho akireba atabizi atazi ko byose namufataga kwa kundi dukora pranka tukababwira tuti yari pranka ibiki ni biki wapi we sinshaka kwaza no kubimenya ko kamera yari haje ariko mukome sibyo rero nkuko bisanzwe iteka mureke mbanze nsenge nsengere n'iki kintu kubera ko satana ashobora kucyuririra akakibona kikankurikirana cyangwa kikadukurikirana mu izina rya Yesu ni umukino ni inyigisho turi guha abantu ntaze satani kugifata ngo ankurikirane manda nafamo nkicara nabi kanicare neza ahantu numva nteganye narenze data mu izina rya Yesu Kristo turagushimye kandi turaguhimbaje uri imana nziza uri imana ikomeye uri umurengezi wacu mana uri umutabazi wacu nta yindi mana iri huretse wowe mana yare misi n'ijuru nta yindi mana yakubanjirije nta niza guheruka mwami mana turagushimye kuko waturinze turagushimye kuko uri mu ruhande rwacu turagushimye kuko uri umwizerwa turagushimye kuko utajyubeshya turagushimye kubwa amahoro waduhaye turagushimye mwami izina ryawe nirihimbazwe tugiye gukora iki kiganiro mana kigamije gutanga inyigisho ariko nanze satani ushobora kukigenderaho akagira icyo duteze yaba ari umwiryane mu rugo yaba ari amakimbirane mu rugo yaba ari ukuvuga nabi yaba ari ugusenya mu izina rya Yesu Kristo urugo rwacu rwubakiye kuri wowe mwami Imana urugo rwacu rukomeze urugo rwacu rwagure urugo rwacu ruteze imbere mu izina rya Yesu ukubitekura ibitavuga Imana kuri twe kubitekura abanzi bacu kubitekura abatugambanira kubitekura kuraba dufite imigambi mibi ndetse imigambi mibi sha yabo ntizamene izasohore kuri twebwe urakoze urakarama rero ngwino ubane natwe kandi usozanye natwe mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen guys amasaje kuva ku kazi ubwo mwamuhamagara nkamenya neza aho yaba herereye cyangwa gipanga gikinguye ndamwumva nze kureka numve ko akingura nte kwirwa muhamagara ko ni muhamagara arabona ko namukunze kandi ndashaka gukora ikintu kidasanzwe kuri we nanjye mpinduke buryo atarambona
oya waba nicare gusa cyangwa tukomeze tube twiganirira na twana batwiganirira mu gihe ngitegereje kwaza nkaza kureba uko nari buze kubigenza taba wakwinjiye se ntago hakinguye cyangwa utegereje umuntu uhaguruka kuza kugukingurira injira cyangwa ubyihorere urarebe iki kidasanzwe ubona n'iki kiri hano nibigize ntago bibona iyo nibase iriya ni sahane iriya ni pasi iri n'imyenda yawe kumeza nibo babaye ubikureho wese wabivanyo nta maboko ufite nawe bikureho bikureho rwose nta maboko ufite yo bikuraho ubwuzu nzanira si ubwuzu bw'iki ntabwo uzunshaka nzanira ubwuzu se yivaneho uyijyane muri garderobe bivanemo ubijyane aho biba uyiza kwiteza imyenda yawe menya impamvu ubwo ni ubwa mbere nyine ubwo hari cyahindutse hari impamvu baravuga ngo nta kabura imvano ubwo hari impamvu ibyo byose byabayeho hakumbaza amakuru ku kazi nta kugira uti n'umusanzu amakuru se makuru ndabizi ko ari meza ese ubu uzi ku kazi ama stress umuntu wenda bayakwenda stress ubu ntago waburuzi kumara nasa usukumara agira stress aze mu rugo nabwo abone na stress ubu se stress umuntu azaje ngiye ko mpana nazo Ese mugire njye mugira ngo harabagabo benshi bubatse abenshi bajya mu hari umugabo nzi umwe byo ndamuzi neza yajyaga kwigira mu kabari ku manywa akagenda akajya akigira ku ntuza kuri akigira mu kabari akajya ku kazi nimubwa akajya mu kabari kugira ngo ataza kugera mu rugo we wamukurikije we wagiye ngize imana wanagenda burundu wagiye ese kuki niba hari kitagenda neza utambwira ati bimeze gukena gutya ibitagenda ni byinshi kandi ubwo nyine umwanzuro wafashwe nta mpamvu yo kuvuga ngo ubihindure wikomereze gutyo ngiye wabonye mu rugo rwawe ubona ndi ntama ndajunjanye ugira ngo nta bintu mbafite mu mutwe wanjye hari n'abangira inama di ubwo ryi bwararangiye urumva ubugoryi bwararangiye ngiye nkurikije na comment njye mbona abantu bandika mu biganiro bimwe na bimwe biba byakozwe sanga ndinjije ndi n'igicucu ngeze aho iki mfite amagambo menshi yo kuvuga reka nyavuge ko nayanyuma mvugiye muri runo rugo rwawe ntabwo inzu ntabwo inzu bategura ahangaha kuntuza imeza bashyire hano izi ni indabo aya ni amaroma aya ni amaroze ariya niba ari Saint Joseph ni indabo nabonye ntegura reka nkubwire ntabwo nta mugore ugikubitwa sibyo nta mugore ugikubitwa pe kukubitwa yo kuvuga ni ugukubitwa n'iki wankubize tukajya muri ribu nkubita ujya muri ribu nta mugore ugikubitwa pe reka nkubwire nanjye izo nakubiswe zarahagije nta mugabo uzongera kunkubita uzaba nkubita se ubundi ngende umwana uhana Jesse ni nyayeho cyangwa ni koreho amakaka. Kibazo no kumenya ba umubare wabo se cyangwa kibazo nuko yabakunze. Ege ibi nayo se nabyihanganira. Sibyo niba mba nkubwiye ikintu akubwira ngo umuntu avuye afite stress avuye mu kazi mbere ko ashakira ibyo kurya. Akazi kudushakira iki ibyo kurya nanjye de nuko mpora nicaye muri urugo sinagira akazi nanjye imana izakamba
uribwira se ko nangi zakama kwisaba abakobwa mwirirwa mwe mukorana mu biro sinaje gasanga abakobwa beza bareba ari bamabuno mwirirwa mukorana mu biro ejo bundi cyagihenza umukobwa arasaza muri machine yawe ese Beritra iyi raporo nyikore gute yarananiye kugira abandi bagabo se yabaza muri mu biro ariko aza kukubaza wowe kwa kwabonaga kuri umugabo mwiza cyane sha nandi darambiwe nje hano muri uyu mudugudu nje nje mugore wirwa wicaye mu rugo wa mama amafaranga asukare bako ntajya gucuruza cyewe nago ndanabirambiwe reka nkubwire comment nje ndasoma zingira inama rwihishwe utabizi kandi we ntago uziko zimenyigisho umuntu yarambiye ngo biriya bintu ngo ngiriya prank wakinye nguri mu kabari ngo nzakomeza mbigendereho ngo ni prank ngo kandi ari byo Nkubirikije n'umukobwa waje kukubaza raporo muri machine yawe cyagiye naje kukureba mu kazi tujye kujyana muri pause nabyo ndabihuza sanga wowe niba abakobwa bagukunda reka mbakurekere bagukunda ngese kubera iki ikindi cyakabiri gye n'ikinanihe n'umujinyi reba runo ruboko reba runo ruboko naje nifite akaboko gatogato naje fite 59 urukumva ngize 68 ngiye kuba ikintu cy'idumbari nimbi kidumbaye sarunza abakinkenyeneye njye uzaba wanyanze njye wirirwe umpakira ibiryo byawe ngiye kuza reba hano nahari himereye neza uri twakoze ubukwe hano hameze duhana tagiye kuza reba ntangiye kugira amatama ejo bundi nza bafite 40 nabaye deforme ndambira ikintu kimwe sibyo ibyo byose ntabwo ntagaruka babivugamo hari igihe cyabyo ukamya nkica tukicara tukabivuga urumva hakagira ibikemuka none se kumbwira ibintu kandi ikintu cyose kivugirwa mu mwanya wacu ese kumbwira ikintu mvuye mu kazi ntuzi stress niriwemo nkaza nasanga ibintu wanize ibintu ese kukunega ibintu ni ikimenyetso cyo kintu kimbabaje ni kimwe ukuntu twajyaga dukora prank iyo nza kuba nazanye na kamera byibuze n'isi yose ikamenya ko ngiye ntandukanye nawe birangiye mbabajwe nuko ibintu biri hagati yanjye nawe kandi ubutaha buranshaka kubikina muri prank bakazagira ngo nibyo uretse ko ntazanagaruka ndicuza ndababaye isi yose yibibona ibyo ni umwanya wacu urabizi sinda gukozaho n'urutu kindarumwe yewe we iyo uzibeshya ukarunkoza ntabwo bizaba iyo uzibeshya ukarunkoza iyo uzibeshya kereka kubwibeshya ukarunkoza mana we dore ko ndi inzobe ushyiraho urushyi hano intoki zikishushanya nubwite njya kufotoza ureka n'ibyo none wari ugiye kunkubita njye no kongera gutyo urushyi bifata nko gukubitwa reka nkubwire narangije gahunda zanjye zose iyi ni tariki ya kangahe wikwiri kundeba nabi numva urabe ho ndekura reka nkubwiye ngiye he ndagiye tuzongera no kumbona wongere kumbona uzakora ibyo ushaka Babarira. Subira mu mwanya wo kugenda mu chat turore. Por ahí van de la infitia.
I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be